Reka none tujye ku baba baratumye telefone ya Ben ya Ben. Baba babifitemo inyungu ki? Ntago je numva ko ngo bya ko kigari oya. Oya, bya ko kigari ntago birimo. Ahubwo nta ma video. Uri kubyumva? Ugasanga ni video. Uri kubyumva? Hey, urumva rero wenda afite amafoto, afite ama message. Kuko muri kigiye gukuramo ntuze code, ama password mu telefone bisigaye byoroshye utanga gahumbi. Harya buriya ex dirabonaga bikuramo. Igenda rya Prince Kid amakuru haravuga yuko Prince Kid yagombaga kujurira kuberako ejo niwe umunsi 13. Ariko umuhagarariye mu mategeko avuga yuko Prince Kid atigeze amubwira yuko yajuriye kugira ngo amuhagararire mu mategeko cyangwa se nk'umwunganizi we. Kuba Prince Kid atarajuriye kuri wowe wabibanamo yuko yemeye iyo myaka bamuhaye. Neri ngabo jyewe ndashaka amakuru yawe. Nerefona yambwira cyagweza n'uwo mukobwa. Neri ngabo nerefona cyangwa ejo ikiganiro cyejo ni Neri ngabo mbabarira pe. Abanzu tunyi. Oya muri ntago nyize neza reka mbaze ya he. Birashoboka. Biravugwa we Neri ngabo mbabarira pe. Ntibaragahungu ntibaragakobwa. Biravugwa kugira ngo umustari mu Rwanda rega no kuba warateye Afrika nawe yarangiye. Ese uriya muntu kuki mutamushira ahagaragara batumira itangazamakuru tujye kure kazungu twaramumenye imbwa ya Maki Emmy uziko ari 500,000 iyo ni ya Maki nanjye keza ndi marene wa Pamela nkubimenye mubimenye ndi marene wa Pamela ntabyuzi. Ese nkuru nayo muzi ndi marene wa Pamela. Niwe marene? Ni jewe keza Erika. Uriki? Ndi marene wa Pamela. Zabona igiranye na Tom Cruise gutya. Ego komana yanjye. Uri? Marene. Ese bite byawe? Harya buri amarene ababwira uduki umukobwa mu mubukwe. Amubwira ucyukisha amaki ujye umuha kakamambiri. Mubukwe? Oya mubukwe iyo ni inama nzamu. Banke ho ntabwo bari kuyacishaho ko ari nk'umuntu ushobora kuba atuye mu Bushinwa ariko akoresha banke. Nta banke ngira. Uri nka ex dira. Ekisidira ntabwo mbizi ariko nta banki ngira pe. Ariko mana ejo numvaga ekisidira ariko utubwira ngo wamusigiye uburiri bwawe mwana. Njye wamusundikiye urumva nyine njyewe nyine bingira umutima nyine sinzi ukuntu meze urumva iyo ugeze hariya umuntu utara bwa mbere mani ndacanga naso urumva njyewe kandi sinari nanamuzi bajyaga duhuza ariko ngiye gusa numvise nshaka kumufasha kuko nzi pepeshe nimera nyine idafite umwanya hariya muri mageragere nyine ndangije gusigira n'umwanya wanjye ubundi ntabwo biba byemewe tu. Ubwo si umusigira mu mazina yawe ariko ubungubu wabaye we. Ubungubu wabaye we. Titi reka nkubwire ngo Courage sana urongera none no kugaruka mu kibuga ryari nyine urumva nyine ndacyashonje nta kintu ndabona nta kintu mfite urumva nakabaraga urumva nongera nyine kwisunganya nabonye aho kuba kuko ubu naho ntahantu ho kuba mfite mani urumva nongera nyine ngakora fondasiyo y'ubuzima bwanjye. Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiranye ibiganiro bya 3D TV. Ndagusuje kandi nguhaye ikaze. Nizere ko umeze neza cyane. Imana ikomeze. Waramutse. Amahoro y'Imana. Umeze neza? Shameze neza ndashima Imana pe n'ukuri. Ubuzima bumeze bute? Tumeze neza. Dufite umutekano, turahaha, turaronka. Alhamdulillahi. Ese uvuze ngo iki? Alhamdulillahi. Laha. Allah. Ese na ega nizi cyarabona kwa Kadafi? Ah. Ngo tuganire mu cyarabu. Mbabari nage ndi Kigali. Jese ndi umwarabu. Wambaye neza wane. Urakoze cyane. Merci beaucoup. Ako zikora ubwa mbere mbonye tatuwaje. Ni foto inyoni n'inyuma hari ifoto y'umwana. Inyuma hese? Umugongo. Ubwo ni ifoto yuzuyemo. Ubwo
Hey. Foto yuzuye. Agatuza k'umwana gusa ariko. No, na mutwe uri hose. Hariho umutwe n'agatuza, agatuza kakaranga. Oya bashobora gushyiraho gutya gusa. Agatuza kagashirira he? Karangirira he? Zero y'agatuza yawe naya, na niyi. Zero. Aha gituza cyo gisoreze. Gisoreza aha. Hehe. Aho naho rero. Aha ku kameme. Ku kameme naho nje naho nyine bafashaga foto. Ese buri abakobwa namwe? Abakobwa n'abadamu mugira kameme. Na kameme ngira gese ari impimwe ngira. Cyose cyinzi cyababiri yuko dicyumwe. Reka reka mbabarira imi ntukamvange muri ibyo bintu. Nje nta kameme, kameme se nje ndu umugabo. Ndu umudamu, ndu umumama. Ehe none igituza wowe cyawe kiragirira he? Ntago ni igituza. Ngire kiragirira he? Yego ko mana, usa nta igituza. Yewe icyanye kirangirira ko kameme hano. None wowe itagira. Uretse ko namaze cyumwe nakora sport inda guko nagatuza bisige bijya kungana ariko nyine agatuza kawe karangirira he? Agatuza aho hepfo nyine. Hehe nyine. Hepfo. Eme waramutse. Ariko bite byawe ko bize kinyarwanda mwa? Eh akameme ndakaze buri. Nge nta kameme nagira ko ndi gitsina gore. Mhm. Tsina gore. Ndujush. Buriya se. Ambasha. Ari byo jora kubutoshuje. Abiruzuye emi nduzuye pe. Emi nduzuye. Ndiki cyababiri se ndi cyumwe. Ekoroze kabijya binze. Umeze neza rero. Shameze neza ndashima Imana. Weekend yawe yagenze ite? Sha weekend yanjye rero ni yabaye ndende. Kwa gatandatu, kwa gatanu ntago njya nkunda gusaba kwa gatanu. Kwa gatanu twiriwe muri gahunda za Titi Brown nibyo. Kwa gatandatu. Kwa gatandatu warambanuye pemi. Warambanuye hano kuri Grit hayatse umuriro hano. Hano muri VIP. Yego kumana. Ese we mwaramboye ni mwambonye. Abo twari abo twabonanye. Sha emi warambanuye kwa gatandatu. Hatse umuriro. Hano barambona akavuga ati ese iyi ni miss uvuyera ni miss international. Kada tatse. Wow. Warambanuye emi kwa gatandatu. Kwa gatandatu warambanuye pe. Ese kutamamagaye. Oya ariko se wowe wowe upita pita ariko emi wagucha. Emi nk'abantu emi turicaranye. Ariko yansokanye ngo ari kunyereka ibyiza cyane mu kivu cy'abakire. Reka nkuregira abantu. Emi rero ntaramenya kuba class cyari cyo. Iyo wicaranye n'umuntu wagiye wicara ugatuza. Turasangiye, turariye amacupa abiri atatu unzaniye amacupa ngo za mowete hano nizo zavuzaga ubuhuha urangije ndakubuza ubu uri mu kazi nahize ko ngiye gukora ibiganiro urabamagara ndakubwira ngo nibereye igikondo oya warambwiye oya so wari kumwe na wa mukameramani se wari kumwe na wa murasta utuma rasta nawe ancikaho ubundi papi yahise aza kundi uwazaga wese amacupa barayamanuye pe warambanuye natashye neza ese we watashye natwe rero twese tujya kureba Marina ari kwibabora kwa gatandatu yego yego mwese mujya kwa Filipita Filipita yakoze neza oya Filipita yakoze kwa gatanu kwa gatandatu ese bite byawo yakoze kwa gatandatu oya enda hano ehe tusume indusha kandi naragiyeyo nta makuru bufite wowe ese niyo ma okay amakuru kaje cyo brise karambeshye ngo kagiye kureba Filipita kumbe kagiye kwibanura kuri Divine nibyo nibyo ndabyibutse kari kagiye kwibanura nako ngo kagiye kwibanura kuri Divine kandi none se bimeze bite muri ino mihanda imihanda imeze neza Neri Ngabo turamuvugaho Prince Kid nawe ariko ngo muri ino minsi ngo umukobwa ngo asigaye ngahura n'umugabo ngo agasambanya umugabo w'abandi ngo umugore yaza akavuga umukobwa agakubita umugabo n'umugore bose akabakubitana imbaraga z'amashusho hano hanze ejo wundi narabikubwiye niba umugabo bamutwaye niki utabona niki utabona yemwe Haruna nawe felicitation warabyaye ku mugore wa kabiri
mukore mwiza ufite amaso meza niba ari mukuru wa Sasha niwe mukuru wa murumu nawe ibyo nabyo ngiye kubijyamo mbimenye baravukana Sasha Kate baravukana harya babyaye umuhungu ejo ubu harona afite abagore babiri niko bivugwa ese basaranganya gutubwo buriya rero ifite amafaranga iragura basaranganya ibure haruni yaje bose bagurira imyendisi n'abagore bambara ibintu bisa niko basira mu buryo bakora kandi nibatanze posho ya miliyoni ku mugore mukuru no ku mugore muto ni ariko biterwa n'uwenda nuko yabanuye buriya sinze ubu yabyaye umwana w'umuhungu Frestation Haruna umudamu we muzi ku mafoto simuzi ariko Frestation umwana n'umukesha ya kandi umugabo n'ubyara Haruna arakora wahinutse atakwibyarira ahubwo abyara afite abana bakahubwo afite abana bangahe ngenzi impange byira afite dudukobwa tubiri n'uyu nguyu wavutse umusibe ejo abandi ntawo nzi tuzabamenya yemwe Haruna afite abana bangahe nzi batatu ubundi buryo iyo umuntu yitabye Imana nibwo umenya abana tuzabimenya iyo umuntu yitabye Imana ariko ufite amakuru ya rwatubyaye rwatubye unshake fita makuru yawe fita na ka video ka numva mfita ka video kawe pe buryo uteyena neza fita video imihanda iravuze ubuhwa emi ese ama video bimeze bike ese uvuze ngo iki ngorwa rwatubyaye afite tai ngo rwatubyaye rwatubyaye Abdul se ukina muri Rayon Sports afite tai nyereka ndebe mimbabari to yamvavavi ha network afite ha numuriro mfite seriously urayifite cyangwa nawe ufite video ukuri kwima ari kwibanura ari kwibanura nundi muntu ariko aha rwatubyaye Frestation arabizi no se ufata video utabizi ateye neza ariko ateye neza pe uteye neza wa musore we ejo exidira byageze gute ese bite byawe wowe semi bite byawe ubundi ibaze kubonye umuntu wabandi ukagirira afite tai mana yanjye reka nceceke dashwi emi twagiye kuri press kit nibivugwa ariko nibivugwa cyangwa urayifite nibivugwa ehe iri mu kirere irimo irasirikira mbabarira babara yemi ni bivugwa kakatarangwaho ah ukwemi bite byawe ese ufanuwe mu kinyi mu Rwanda byiringiro rage ego mana yanjye nabonye ifoto uri amubye bimeze bite nabwo abonye mu byeyi bari kumwe babyeyi ngiye kubagira inama niba ugiye kwifotoza ifoto iri sex wambaye agapira kapira gato amaribora ararereta hano hepfo aragira haje n'amavuta kifaruma nawo bagwa amavuta kiza amaribori ntago dushaka kumuvuga uriya mubyeyi urasa amaribori si meza ku mubyeyi wabyaye emi none se ko ari uwazanye amaribori none watari umubyeyi abari nyakwigendera we urasa inyamaribori yo kunda ubu uri umubyeyi ayiwe iyo mukwaha wariboye nyine baretse wowe se urayagira amaribori dayafite kudu mama uyafite he hose ako bina numvaga ngo umukobwa ngo ufite amaribori ngo niwe ubari mwiza aya aya burerega n'amaribori rega burya ni uburwayi ni indwara yo kuruhu uzabisoma kuri ngo kuri imana ni uburwayi ariko busigaye buvurwa ese wagiye ujya kuri Google ugasoma ariko njya gusoma amaribori gute none umugabo wazanye amaribori we aba yaranyweye amata menshi uwo nguwo ariko iyo agiye akazanywa zino nzoga z'imihanda inzoga ziragenda zigakamura ayo maribori agashiraho so ejo exidira yaraburanye ariko aza kuburana kuri telefone abantu batari kumva rumwe exidira akomeje guhakana icyaha kandi exidira ni umushuti wawe bite ntagakuru ke uzi nta kintu yaba yarakubwiye nge nta kintu yambwiye ngerwa ntabwo nagiye Bujumbura nta ruhushya nari mfite urumva
nta namafaranga nari mfitiye gye rwose oya mbabarire sinjya ngenda muri rwa jugujugujugujugu icyo twavuga kuri Exidira reka turebe ubutabera Titi Brown ntiyatashye ibyo Exidira bizajya hanze mwabantu mwe mureke guca imanza siko bimeze none se Exidira kuri wowe ubona rengana jewe nje kuri njewe mu gihe ubutabera emi kuri njewe simvuga ko arengana hose ndiyo ararengana ntarengana hose ndahari kuri The Ben ndiyo kuri Exidira ndiyo ku bose nabantu bo yimihanda sibyo ariko icyo nshaka kukubwira emi ubutabera dufite bumeze neza reka dutegereze ubutabera none se reka nkubaze telefone ya The Ben urahamya ko yibye bayibye noneho ke uvugisha ukuri njyewe uko mbizi iPhone iyo bayibye sibyo bakubwira ahiherere niba iri muri Zambia barabivuga niyo yambutse ikajya muri Congo mwayikurikirana bamenya ikirere kiriho bakayigeraho yego bakayigeraho none ko bafashe umuntu ukekwa ubwo bujura kuki batatubwira iyo telefoni ikirere iriho bavuze ngo inguri kwa mutwe siko twabonye ku itangazamakuru ibyo turi kuvuga nibyo twabonye mwasohoye hanze ese mwatubwiye iyo telefone akarere iriho umudugudu akagari ese ibyo bintu biriho bifite izihe mbaraga agaciro kangana gute telefone ni ya miliyoni imwe na 400 ni iPhone 14 ibyo turabyemera ariko njewe twese dufite ama iPhone ejo bundi bibye tablet y'umwana wanjye nahise njya kuri MTN direct kuko nago nari mfite fakture nago nari mfite iki ariko iyo harimo sim card bahise bampa nimero za seti mpita ntwara ikirego kuri RIB ubu ntegereje ko RIB igira gute mfasha ikigaragaza ko ibi bintu ni kata ndende emi reka tubireke ubutabera njye ntabwo ibyo bintu mbikunda ukunda iki ntabwo nkunda ubutabera ubutabera abavandimwe reka ubutabera natwe turabufasha kugira ngo tubufashe emi we nuze Exidira arahakana icyaha nose wowe Exidira ubundi bavuga yuko none se nimba barabonye telefone ahantu iherereye kuki batayikurikiranye ngo bagende bavuze ngo iri kwa mutwe ese iyo kwa mutwe yego warayitwaye ehishe mu mabu bavuze ngo iri kwa mutwe amakuru arya muyoboka atuye muyoboke abinyamirambo abakabeza oya abakabeza ni bande batuye inyamirambo uzi muri no showbiz twa turi ku amakuru ati amakuru tutizeye tudafitiye gihamwe birakekwa ko ari emu izo watanze nde Exidira ibaziro biravugwa biravugwa ko ari emu izo ari watanze nde Exidira none hako iPhone mwabantu ko twese tuzi iPhone umva icyonzi cy'iyo iPhone yarenze umupaka emi birabikurikira nono amprise nono urano n'umustari sibyo dekote telefone yaburiye mu mahanga none ko yaburiye mu mahanga ikazi Rwanda kwa mutwe kuko itafashe batayifashe none ubu muri dosiye ngo harimo ibintu bigize gute ngo bifite agaciro wanye na miliyoni eshanu ariko wumve kiriya telefone ngo abantu bariyetumye Exidira bayishakagamo ibintu amasezerano ya The Ben afitanye na One Fifty Five niko bavuga ariko muri shua neza ko man dira ni umuntu ukina amakope menshi si ukubabeshya pe dira ni umuntu wicururiza amatike angahe imihanda hano kuri arena dira ni umuntu niba ufite imodoka ya okazio ushaka kuyigurisha dira ni dira nyine sibyo ariko dirange ntabwo nari muzi w'ubujura mw'abantu nge dira muzi kuba mu 2011 ni ukuri kw'imana pe dira niba mukoranye kope emi sibyo ashobora wenda nimba ari 50-50 nukuru niba mukinyenye kope ukavuga dira njye mfite imodoka yingurishirize araguhigira umukiriya pe iyo arangije gushakira umukiriya komisiyo muragira murafasha urumva yee muragabana mwaramutse uri kumva ibintu mwavuganye abishyira mu bikorwa ariko iby'ubujura nge ntabyo narinzi pe ntabyo narinzi ahubwo numvishe ngo amakaca nari mu batangabuhamya
Ese bakacha kwa yasinza makuru kwa tugeraho bakacha agiye gutanga ubuhamya yo yanyweye nazi ni wa mutwa ntazi ni wa mugaru ikigari ke John ngo yatanze ubuhamya siko nawe ubyumvara muri dosi ke John ntiyarenza no gukanyaru atanga ubuhamya ate ko yari inshuti yadira yego kuki iyo umuntu arimo ageze mu bibazo buri muntu wese abayihutira kujya gutanga ubuhamya. Mhm. Si kibazo. Umuyoboke ko na wari mu batanze muhamya. Umuyoboke yanahakanye ni nurushi. Kandi abarundi je barampamagaye ya muti ku rushi ngo pa. Abarundi barabivuze eh wa mugabo w'inzobe wa ri management ya Blue yantuze. Ya Band Boys umuyoboke yarakoze nta nubara cyakora. Urumva nta utamuze. Umuyoboke nawe mu makuru ahakana ro harushye shanya ari umukubise shenge yari umukubise n'abarundi barabyemeza ko n'abasirikare barundi yarakubise ahubwo nta gaciro rwagira kuko yamukubise yarenza akanyaro uru rukiri rubaga rufite gaciro ari hano Kigali eh babo we rwarunya rushye rwavuje ubuhuha na nuwari utetse ibishyimbo ngo byarahiye kubera urushye eh umuje jande kuri haruvuze ni ya umva rwarushye mana yanjye kuko rwarushye nirwo rwatunya nataha birashoboka. Eh ejo araburanya avuga ngo nakubiswa urushye runkatishiriza ati kindenza akanyaru urungarura Kigali ayiwe ati ronaje muyowe ndagukunda pe muyoke muri iyo yagiye muri business na muntu waza mukina hano wuri kugurisha amatike kandi baba bari muri business ariko ni Burundi koko aravuga ngo njyewe naje mu Rwanda kubera nari maze gukubitwa narinje gutanga ikirego. Yego. Eh kandi nari nkubiswe n'umunyarwanda sinari kujya gutanga ikirego i Burundi kuko nakubistiwe i Burundi ahubwo naje gutanga ikirego mu Rwanda. Ahubwo ndibaza ubuhamya bwa Muyoboke bwemewe gute kandi nawe yarafitanye ikibazo na Exidira. Njyewe ku makuru nafitiye gihamya ku makuru nahagazeho numva hirya no hino muri iyi mihanda bavuga sibyo dira yaraje kurega nde Muyoboke ahubwo niwe wagize gute wamutanze dira niko bivuga Muyoboke bari ure bari utangira ikirego cya telefone urushyi rurazimizwa niko bivuga hano muri iyi mihanda na makuru twumva mu nshuti zo hirya no hino hano hanze havugwa byinshi urikumva rero Muyoboke yahise yitanguranwa ko yakubise kuko kubita ntago byemewe gukubita amakurani nuko ngo buranta nikijirwa afite dira yaramukubise iryinyo rivuga muzitsa nta ryinyo burafite yala nta nukuri pe nta ryinyo mbabari yo tube kuri dira pe mbabari dira kuko rarushye dira yaratashaje kurega. Aje kurega Muyoboke. Ye niko yaraje kurega Muyoboke. Reka noneho tujye ku baba baratumye telefone ya Ben. Baba babifitemo inyungu ki? Biravuga ko ngo coach Gaeli ngo ashaka contract irimo. Afitanye nande? Na Ben. Yego, urumva. Ariko nkibaza ese contract nabafite copy mu rugo. Nurugero ufite gipa ufite mituere ufite mituere ufite impapuro zose zo ikipapuro ikintu cyose ubufite muri telefone gifite akamaro ubufite kopi mu rugo ya original siko bimeze ukayibika mu rugo nka dosiye nka dokima sorry ubika mu rugo ukavuga ati ni dokima mba mbitse mu rugo ihindi ukayigendana muri telefone nge sinumva uburyo nibiye bintu cyagaciro afite amavideo ari kumwe n'abandi bakobwa se bazatanze pamera bakamwicira ubukwe afite amamesaje bazatanze ubukwe bwe bugapfa ahubwo ibintu byose bagomba kubishishoza mpande zombi ntago nge numva ko ngo coach Gaeli oya bya coach Gaeli ntago birimo ahubwo na amavideo uri kubyumva ugasanga ni video uri kubyumva hey, urumva rero wenda afite amafoto afite ama message kuko muri kigiye gukuramo ntuze code ama password mu telefone bisigaye byoroshye utanga gahumbi arya buriya Exidira bonaga bikuramo simbizi ntago mbizi
mu myaka ishize yo nibagirwaga ama password yanje najyaga hano ku iposta ngatanga gahumbi nta kintu kivamo bakakuramo password ngashabo password indi shyashye ariko turibaza ese niyo kontra bivugwa ko ngo bashakaga cyangwa ni ibindi bintu byari kumwicura ubukwe bya ama video no ama photo cyangwa ama message hari ibintu ni ibintu emi ni ibintu tamenye nyirubwite de ben nuzi kirimo ariko ariko ntago ari contra emido ntago ari contra urasanga ari nka ka video karimo hariya azenguruka imihanda agira gute bikazatuma umukundwa wagira gute birashoboka nta kidashoboka kuri iyi zemi yewe bimaze kubona ko ibintu byose kuri iyi si biragira gute ako se buri ako nanone bena narya ari menge buri umuntu washatse kwica igitaramo cy'i Burundi ubukwe bwo ntiyabwije reka nkubwize ukuri uburyo nge nemera muyoboke uburyo nkunda nge muyoboke buri ndamukunda si ukubeshye yo nkunda umuntu kitabivuga muyoboke yari mu kintu kiraba nta muntu wakwica ikintu muyoboke arimo ntago bibaho muyoboke akoreshwa ushobe kose ikintu cyabo kikagenda neza ngo ngwiki ibintu emi nkwibiri banga muri imihanda ikintu uzabona muyoboke cyangwa ukabona ikintu muyoboke apostings zamye ko gifite security se nido muyoboke imihanda arayizi muyoboke imihanda arayizi muyoboke kadafite n'ubwenge bwinshi erega ntago wazana uruhare uri muri ino mihanda ngo uri kutamenya oya ni namukuru ni onkle wanjye ni mukuru ura ni onkle wawe imihanda ni onkle wanjye w'imihanda ari umuntu wambwiye ngo urarangara ni ngombwa nose narangaye mwavuga nibyo ugomba gucisha nose kamera wayireba ikambwira ako ni igiki buriya witeze mu bukwe bwa Ben zari the boss ready azaba hari ex oya bur amakuru avugwa amakuru ari hano hanze the Ben yanze kuba umujaxo hakuriya buriya zari yikundira abasore zari the boss ready yikundira abasore akunda abasore ategeka uri kubyumva ako kantu uri kukumva zari yashatse ibintu byinshi kuri nde kandi umunyarwanda buriya abasore b'abanyarwanda uretse abajaxo b'imihanda bigize ibyo ntazi birirwa bakura abadiaspora ni iki ariko umusore nyamusore ntabwo yemera kubinganzwa ni ukuri the Ben buriya hari ibyo atumvikanye na zari aravuga ati oya cya mbere uri mukuru udusha ubushobozi tino icya gatatu arazwi buriya kuganira n'umuntu ukuruta uruta mu mikuru ari umudamu wawe n'umugore uzwi kukurusha ni ikibazo kiba gikomeye n'umugore ufite amafaranga kukurusha baranasangiye bugande baracirinze bikomeye urikumva ayo mavideo kandi bazamfunge mbabarira ayo mavideo yahe ayo mavideo yagiye he babarira amavideo yashigiye ahagaragara twe twarabibonye bari bugande bari batakumye bari kubyinana bari kugira gute ariko iriya bose ni abastari ese njye hari ikindi mbuze wenda iriya telefone emi iriya telefone aha reka dutegereze ubutabera turebe njye ikintu ntegereje mu kwe rwa The Ben sha The Ben imana izakubakire vraiment The Ben uratuje imana izagufashe ikubakire ikindi zari the boss reda zaba hari de noze mede ni uza bapare medi de medari ni kigali medari kigali ntabyo uzi arahari medari kigali buranga kuri asikayita ari inshuti na kamaro yamubereye pare ariko reka tuvuge ijo nibyo ariko buri wese agira amahitamo ye ariko nawe nuza jade yakubereye pare yambereye pare njye ndayimushimira rero ugomba gushaka umuntu utazagukomplika ngo bakora ibi oya uri kubyumva icyo nababwira Tom Close azamwambarira hari n'abantu bo muri Nigeria tutaramenya neza bazaza bari mu ruhande rwa pango k'ubukwe bwa Ben abantu bazambaramo ubukwe maze kumenyamo abantu batagize kuri bangahe batanu sindabimenya neza nopojaniyabura nobja ntago arimo ari mu bantu bari gutegura ubukwe
enda hano pare ni medi ngabo medal mhm sibyo Tom Close azamwambarira Zari the boss ready azabarahe imbere mhm murahari Zari Nanje keza di marene wa Pamela mwimenye mwimenye di marene wa Pamela habyo Ese onurura yo muzi oy di marene wa Pamela Niwe marene ni jewe keza irika Uriji ndi marene wa Pamela Zabone igiranye na Tom Close gutye Ego komana anje Uri marene Hase bite byawo Harya buri amarene ababwira uduki umukobwa mu muboko Amubwira ucyukisha maki uje umuhaka kamambiri umubukwe Oya umubukwe oya iyo ni inama zamu Oya nzamukira inama uri kumva nzamuhanagura gutya Pamela craft eh muhanagura cishaho gakya mukubitaga parfait eh kandi ama gift muzatanga muzamuyashira hara ku ruhande bubimenye mu bukwe hariya hariya bazaba pepera arahesha urugurutse eh bravo kwerekana nka ari konserere gubundi hari na banayigera bazwi ngo bazaronchingamo indirimbo eh afite indirimbo eshatu ibenerega afite indirimbo eshatu azaronchingiramo hari cyane afite indirimbo eshatu Kadi mumenye kunije marene. Uravuze ngo ubukwe ni konsere. Chape. None sakabari yo mpamvu bishyuje. Nako se we akubundi be. Wakwishyuje ukaze tubonerwa no gukora igitaramo gisoza umwaka. Oya. Oya. Ariko iyo ukunda umuntu niki utamwa. Cyari kintu nibariza abene wacu. Uyu umufana niki? Ntacyo utakora. Okay, noneho nareke hazaza abantu bose rero. Oya hariya reka nkwereke muri bara muri convention ukuntu mba bimeze haba hari imyanya ihura n'abantu bazaza bishyuye miliyoni 13 umuntu uzakora decoration ibikoresho bizava China ubu deja mu cyumweru gitabira bigeze Kigali aho murahari decoration irahari amafaranga miliyoni 13 asari barayishyuye iki decoration ntago izabera iki naba bana abantu b'ikigali ngo bakora ama decoration oya ntago muragira ngo batumuka ivuga oya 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 za the boss rada za yicaye hariya mu bintu bivuye China bifite karite yego urukumva mhm ikindi nageze abadicaye aho ngaho nka marene ndi imbere me ntame ntuzame mikro yemi ndaho hejuru aho ndi mu marene bamukubita ka parf za dufite parf If te recomand. Mi mare. Când ai văzut tu m-am zimura. Ugo parfait. Parfait. Te recomand. Imi nu chiar. Zavadi inima ei. Zavadi inima ei. Tu a de beni camampiri. Am Ako gusa the Ben Imana izakubakire. Nje nukuru ku Imana pe. The Ben. Gusa amafaranga agiye muri ubu bukwe. No no amafaranga reka nkubyire ubu tuvugana miliyoni 70 simaze gutambuka gutyo miliyoni 70 zimaze kuva bizazabi ingo bizajya biza bikwibarize ngo urashaka miliyoni 40 za decoration za mu China bazaza gukora hano deja bamaze kubyishyura ehe ni kontineri zazana ibikoresho emi ntugira ngo ubukwe Nibwa wudi twagiye hano ku ntare mugira gutyo oye ubukwe burarenze emi byihorere gusa mana eh na preskede yakoze ubukwe bwiza reka kugira ngo tukutugana ngo preskede yakoze ubukwe bwiza Imana izabubakire preskede na Elisa mukanya turanabagarukaho yego ariko rero reka kuzana utuntu tw'utugambo ah vasha yo Mahana yanje. Ndugo abantu bari na tere. Tom Close ari aho ngaho. Iruhande rwanje. Ndi marene na azo ari aho ngaho. Medi nawe ese Medi uzawumvugishwe ruri. Medi ni pare nanjye nka marene. So ubu gahundi hari waba wifuza kujya kwiga mu Bushinwa, waba wifuza kujya kwiga muri Poland, waba wifuza kujya kwiga mu Buhinde, waba wifuza kujya kwiga muri Canada, waba wifuza kujya kwiga muri Turukiya. Gahunda irahari kabisa niba wifuza kujya muri ibyo bihugu byombi ushaka kujya kwiga ushaka kujya gutura ushaka kazi kabisa ngwino bakwigishe ngwino Ghana Sony Education ubundi bagufashe cyane ubundi ibintu bigende neza cyane amasomo yawe yakurikirane neza
hari ukuntu twiga hano mu Rwanda ugasoza wendo gaba ukeneye nka masters ukeneye PhD ukeneye harije wize kugeza mu makanga genize igewe ego mana yangize nize na kaminuza wangu warenze uruhombero arawe we warenze urengo uruhombero ndude ukundi kwiga masters online nuzanyishinge nge na knowledge ntuzatwishinge twiga online mukabona twambaye ijyo cyo cyo mbyivora twigira Kigali ntacyo tudafite Kigali amashuri aruzi online lese knowledge umuza yo gute wawari foto none se ikoreye ibitabo none numubone yarangije yasoje nanjye nukoreye mu kwiga online masters remo mbabarire wote kwiga icunga mutungo harya baramwe icunga mutungo abaharimo ibiki n'ibiki abaharimo ibiki n'ibiki twagiye kwa Prince Kid show Prince Kid baba ndaremerewe dikwiga online nduvana ntameze neza ari mvuba uyu kene tsige nsoka abashuti banje aba diaspora yo baje nanga baransokana esho bunda mushuti wanje ufite umugabo w'umuzungu esho ndi arantsokanye urumva nyine muri muza ababiki mwitoga ababiki babiri umucungu zicungira umutungo wanje arawe Bawarir ndi kwiga ku cyo akubudi azaje biti isomo ryitwa cunga umugabo we n'umugore wawe oh iryo ntago byava mu yimihandi meze nabe naryo ni cunga mutungo ntago byashoboka uramucunga se waramubyaye ese umugabo se cunga mutungo oh kare kare uramucunga se umucungo buri wese waravanye ibye ari we uramucunga ikofi y'umugabo wowe gapome ikofi yawe yo muri kumuyishira he ejo bundi wishura facture utatumangira mvuga nishura facture biki ngo gapome atabone iyo facture ucyuye Yes, gahunda rero ni nuko imeze kabisa cyane waba uri mu gihugu cy'Ubushinwa ni please 86 15 62 38 73 92 93 ibi ni nimero zigari byinshi sibyo mu Bushinwa ze ibintu byose by'ubushinwa aho bazadukorera ubukwe wangu dufite dekorasite ubwo ivuge neza ubwo iyo nimero so hamagara kuri uratangiza ni plus 86 15 65 38 73 92 93 cyangwa se ubahamagare kuri 0 7 8 35 48 48 ubundi wige neza so ni education niyo gahunda yacu kabisa kugira ngo uze tugufashe kugira ngo uje muri ibyo bihugu byombi ukeneyemo mbigusubiremo Ubushinwa ndavuga China India Turkiya Poland Germany Canada ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye ugiye gutura ugiye kwiga ugiye gushaka akazi ibi byose turagufasha kabisa ngwino ubundi buzima bwawe bugende neza cyane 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 jya muri Booster Furniture bakorera mu gakiriro ka Gisozi nabo baraguha intebe zimeze neza baragukorera utubati twiza cyane ukeneye gukora igikoni cyawe ibyo byose urabikora byiza cyane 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 ukeneye gukora salon de coiffure ngwino bagufashe cyane muri Booster Furniture Rwanda ibyo byose kabisa barabikora bakorera muri Adarwa Market ni isoko ryo mu gakiriro ka Gisozi niho bakorera ngwino bagufashe neza ubundi ganda zibashe kugenda neza nabo bahamagara kuri 0 7 8 78 84 04 7 ubundi gahunda zigende neza cyane tujye mu garage irubavu iyo ngeze kuri yo garage nkwa kacyaye nsukira kacyaye hano byumenya ko gye nsenga cyane mpereza mpereza yo African tea yanjye excuse me yashakwa nsukira kacyaye aje uburinganire wibeshye unsakurize Nimero ni 9 kangahe? Eh. Yamagare. Ah, ihama. Nge ari deni mbafiti. Sha. Urumva tari kunkanga. Nge na deni. Kanuka cyayi karyoshye wagasaka kuri Great Hotel. Eh, ho nyine. Harimo ginger, harimo lemon. Harimo utuntu twishye cyane. Lemon ni iki? Ah, akadimu. Eh, indimu. Indimu. Eh. Ginger ntabyo nzi byo ngibyo byumbabarira byuvuga ariko sawa givuga ikinyarwanda ko nawe atari wowe uvuga atari wowe uvuze ne twagiye ni wowe uvuze mereza karaga telefone eh
Merezera telefone wanje. So hari gahunda ya Titi Brown. Hari gahunda ya Titi Brown hari go fund me uyo komufasha abanyarwanda abanyarwanda kazi please ndabasabye nimba ushaka gushyigikira Titi Brown kugira ngo yongere agaruke mu buzima cyangwa yongere asubire mu buzima busanzwe amaze imyaka 2 muri gereza nkuru ya Mageragere. Okay. Icyo cyayi ni bwoko ki? Ni African tea. Eh kandi ari ginger timbere ariko rije. Cyumba bari ariko je mu byayi byinshi nonse ko nahanutsengira barabizi nkunda icyayi cyane. So rero hari gahunda yatangiye ni gahunda yo gufasha Titi Brown no kujya ku rubuga rwa Decart cyangwa se ukajya kuri nimero ye ukamuvugisha cyangwa se ukamuhamagara kugira ngo mubashe kuba twamushyigikira kugira ngo ngira garuke mu buzima busanzwe. Ni umwana w'umusore aracyari umusore buriya kumara imyaka 2 mageragere ubutakaje byinshi ya harimo igihe harimo ibitekerezo mwumvisha avuga ngo ni mu mufashe cyangwa se tumusupportinge mu buryo bwa mentalite mu buryo bw'imitekerereze ndetse no mu buryo bwo buzima busanzwe. Ubwo rero hari igikorwa cyatangiye iri ya GoFundMe ndaza iri ya link ndamushireho na nimero ye na nimero yo ubundi mube mwabasha mube hafi mu muhamagare mwabantu umwe mu muhamagare mumubwira amagambo titakine amagambo meza ubu tuvugana titakine amagambo meza titi akeneye ubufasha bwo mu mufuka akeneye kubaho. Yari umusore witunze yari kodesherezaga urumva ubu ngo bagiye gutangira A0 nuwohereza n'igice cya rimwe muri Imana igereza umugisha. Urugero nyakwigendera Jay Polly no gumaguma ya nyuma yigeze kuba twa turi kumwe ahantu turi gusangira we deja yaramaze gutwara igikombe urumva Jay Polly twicaye hano za Roast Remera umuturage umuntu wikorera imizigo hano Nyabugogo kubyumva aramuha z'ukuntu ni umuntu yari umufana ukomeye cyane aramuhamagara amubwira ati Jay Gwagwan nge ndagukunda umufana we nitwa gutwe twicaranye turi gusangira abandi bari kuva mu ntara we urumva yaramaze kubona gumaguma yaramaze kuvamo uri kubyumva yabagara ahanganye nategereje abava hariya ba bulldog baze basangire twicaranye umuntu yarohereje amafaranga igiceri cy'ijana n'umufana ukomeye n'umuntu wikorera ikimizigo bura nta amafaranga yose umuntu azakohereza n'umugisha kuri we kuko ntago atambuka arango gitoragure eme ndabeshya aramuhamagara amubwira ati akosha uvuze gutora si nyitora amafaranga kera mu ntago bishoboka amafaranga yarabuze amafaranga yarabuze pe wayatoragura hese kandi dufite abantu bakubura harabantu dufite abantu bakubura dufite era mbere buretse hari imbwa ukiboneze ngo ku muhanda ego nyama kandi bazirya bazihohotera imbwa ngo bari kuzirya we ariko mara kera wajyaga kubona ukabona akayuka kambutse umuhanda ntago bishoboka ntago umuntu akikabona kubera dufite isuku dufite abantu bakubura bafite iki ese n'imbwa barazikubura iby'imbwa byo byihore idose y'imbwa sisembisha kubireba mana uriya muntu bafashe uri kumwe na ribu mana yanjye use azaburanira he ese urubanza guriya muntu we w'imbwa se bazarukurikiranisha uzatubarize doctor Thierry. Ni uzatubarize Dr. Thierry. Ko tumaze iminsi tubona abantu barya imbwa babage imbwa. Ese ko tubona abanyamakuru sibyo bafatwa bavuga ibintu biterekeye bakajya kuburana abajura b'amatelefone Jean Paul ari hariya uwo uri umuntu wafashe imbwa ngo ubazaheza gisozi ngo aci ni imbwa 40 harya 40 40 70 ko zigabanya ese uri ya muntu kuki mutamushiri bitamushira hagaragara batumira itangazamakuru tujye kure kazungu twara mumenye imbwa ya make eme usko ari 500 iyo ni ya make imbwa kandi biterwa hari za Germany hari ze Ethiopia imbwa zigeze tandukanye uramuru dukeneye kumureba ntabwo umukeneye kumureba wabagaga imbwa ngo azigiye muri za Gikondo Gitega he hose cyane ne mbabarira hamagara doctor akuba umubwira ati je mbwira itari kuriya muntu azabura na ryari nge kumureba nk'uko twashungereye kazungu ndewe umuntu wabagaga imbwa mande tumande anatubwiye n'izo resitora dore eme gukunda inyama kubi wiruka wirukaga imisozi za Gikondo dore niwe uturiye uge dufata kamushikake
ngira yemi eh ntago bikeneye agomba kubivuga agomba kuvuga ati iyi restaurant yiniyi sibyo nayibagiragamo banyarwanda nimuzanjye yes anabavuge he nimavu turirwa twishimagura zirambwa twari nubu nazanye hi wazanye ibyimbaje yara wazat nubayobozi bayobozi bayobozi uri burgose muzatanga itariki muvuga ati uyo muntu wafatanye wabazi mbwa 70 muri Kigali hano mu mirenge itandukanye no mu midugudu azabura itariki ni kandi atubwira ati restora nagiye njyana imari yimbwa nahanga sibyo tu izo restaurant tuzazigemo dukunda restora dukunda inyama yavuze ya menationinze na hano gikondo igikondo ni Remera ngo naho ngo na busheri nyinshi bushe na mumbwiza ukuri mutufashe iyo restaurant ubutani muri gufasha abatura Rwanda hi muri rusange abafundi bakunda inyama za hato na hando n'abayede no dusamba banyarwanda izisamba usamwirwa mu ry'imihanda nizo zigiye kukubakoraho izi bagirwa bajyana mu ibira cyangwa ibira ariko no ibyo nyama tubiveho urwo muntu uhimbwa tumuveho yemi babarira neri ngabo bite ese bita makuru ya neri ngabo ke neri ngabo akse neri ngabo meze bite nyine mbwira ha ambwira nyine waretse neri ngabo tukazamugarukaho oya ubushize waravuze ngo uzavuga kuri neri ngabo neri oya oya nuko siko yavuze ntago ya ntao ya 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 oya ni kuba neri ngabo jewe neri ngabo je ndashaka makuru yawe nerefona yambwira cyagweza n'uwo mukobwa neri ngabo nerefona cyangwa ejo ikiganiro cyejo ni neri ngabo mbabarira pe abanzu tunyi oya buretse ntago nyize neza reka mbaze ya eh birashoboka biravugwa we neri ngabo mbabarira pe nti baragahungu ni baragakobwa biravugwa kugira ngo umustare mu Rwanda rega no ko warateye afrika nawe yarangiye Afrika se yakoze indirimbo se ntuzi Afrika ni bimeze bite we Afrika imeze bite yarayisohoye afite indirimbo na Khalfan banze iriya y'ibishego none se bimeze bite musore we ariko hitiye mu Kigali teye ubwoba harugo umubona wapi bimeze bite urahitinga bikarangira mani bimeze bite urahitinga bikarangira kabisa urahitinga bikarangira reka twigire kwa Prince Kid ntago yajuriye ke ko bivugwa ko adahari cyatupa ibyavuyeho biravugwa ko ari za Canada ngo na za Australia biravugwa amakuru tudafite gihamya ariko ngo ntawuhari yagiye mu butembere mu bwabuki bimeze bite hari ikintu se byabibatwaye abaye adahari ese yururiye indege yifatiye amafaranga hari haroroha amafaranga kubisa ifaranga ari kubisa roro ariko amakuru ngo ari imihanda ngo nagazagaruka ntago yajuriye ko byaba ari sawa imyaka 5 ni danje wangu nese nimba hari ahantu yiboneye akazi uriya musore ntago yicaye imyaka yayikoresha neza yikora ase ibintu bya Miss Rwanda ubundi wabyumva guteke Miss Rwanda narayikundaga kuko mfite n'umubyara wanjye wagiyemo witwa nde ntago nshaka kumuvuga ari mari ubu ngubu yambabarizo mfite n'umukuzine wanjye wigeze kujyamo nawe ushobora gusanga ari ukuntu nyine byagiye yahagurukiye butare umugabo yahagurukiye butare urumva ariko se Miss Rwanda ako ikeneye igitabo kitazarangira se Miss Rwanda ari duzayitegeka we jya bita amatsiko ni nduzayiyobora Miss Rwanda se mwamaye Miss Rwanda akayiyobora ko amategeko nyazira uburenganzira bw'umugore iyi proje wazayijyamo we cyangwa ifitwe n'abantu ntazi Miss Rwanda izayoborwa nande sekretari ninde izayoborwa n'umugore utabifitiye ububasha ni njyewe rero umugore utafitemo inyungu ni njyewe ntabwo bya wowe ni izina ry'imana ni njye pe njye Miss Rwanda uwo ngiye kuyobora ntatagiye no kwimenyereza se ariko emi ariko uyu munsi waba urambona ute natagiye kwimenyereza kwambara tatuwaje yawe yatuma utayobora Miss oya tatu no mu mutwe biratandukanye oya jya ureba ikimvamo ntukarebe ibiri biri hano
Nukarebe hano hagati oya. Eh oh hagati ni umwanda. Oya ibintu iby'abantu bikora ni mukabyiteho. Mujye mureba mu mutwe. Nayo wayobora. Nayobora. Ndahira ko nazayobora. Ngira ibintu bitatu wagenderaho. Eh? Kugira ngo yongere be Miss Rwanda. Miss Rwanda? Ikintu cy'ambere. Najya mu cyaro mu gicero gifite abakobwa beza bafite umuco n'iyo najya kuzana bana bakobwa biyamamaza Kigali bagira gute oya najya mu cyaro ubujozi yana kajya kunyereka iwabo uri kuyumva arakwerekanga muri umuntu wawe wasigaye biwawe bose bajoziane nkabazamukana condoleance yagize nibyago urumva n'icyo nakora nateza umwana w'umukobwa wo mu cyaro imbere ubwiza bw'umukobwa mu cyaro niwe nazana ariko nabo mu mugi ni sawa Ni sawa ariko ni za kaceri zira aho ngaho. Ariko ni za kaceri zira aho ngaho zirwa zirukankana mu nuduhuma ngaho. Igenda ry'ifuri igenda rya Prince Kid amakuru haravuga yuko Prince Kid yagombaga kujurira kuberako ejo ni ari umunsi 33 ariko umuhagarariye mu mategeko avuga yuko Prince Kid atigeze amubwira yuko yajuriye kugira ngo amuhagararire mu mategeko cyangwa se nk'umwunganizi we kuba Prince Kid atarajuriye kuri wowe wabibanamo yuko yemeye iyo myaka bamuhaye buriya emi ibintu by'urubanza umuntu ku giti cye niwe ufite amahitamo ye niyanka kuburana bazagide bamuterura hari nyine none akihindi bamuba hari Erega ntacyagisaza yeme. Aho yajya hose. Cyakoze kirasaza. Eh? Cyayakoze kirasaza. Niko bivuga? Yego. Imyaka ingahe? Kirasaza. Buri yagarutse nyuma y'imyaka nk'irindwi. Eh, cyagitaye agaciro. Nubu dazaga tuzamubona mu 2030 nakangahe. Aka jano anzara abantu bategura mwa abantu. Emva, mureke Imana yitwa Imana pe. Hejuru y'ubwenge hari ubwo nese si yari yemerewe kugenda oya yarabye nuko iko Imana yarabyemerewe si yari yarahindutse umwere se yarahindutse umwere eh nubwo yaburanaga ariko hari ibya bimuhama oya umva urukiko rwisumbe rwa Nyarugenge rwamugize umwere ku byaha yarakurikiranwe icyo gihe rero nimba birwara mugize umwere agafungurwa yagombaga kujya yashaka bose oya Izina ry'Imana. Amakuru amakuru. Oya na amakuru wende kukubwira iby'amategeko. Aha. Prince Kid yabaye umwere. Akivamo. Kuko yamaze amezi atandatu. Agisohokamo. Aza ari umwere bona nari amezi atandatu ugiye ugashaka ngo Prince Kid yarafunze. Oya ntago birimo. Ntiwabibona. Yaraje yari burana titi ni umwere. Nubwo imyaka ibiri yayiri. Eh, ni umwere pe. Na ndimba ati ni umwere. Ndimba ati we ni umwere emva. Ndimbatiwe n'urwembe ariko yandaje neza ndimbatiwe yabarushije gukora kwa gatanu kara ka video ke emi nk'abanyamakuru bambajije kuvuga ngo keza aratambutse ariko emi wandetse ariko babo ese keza irandabo zari zawe izirandabo zari za mushiki wa reka mbarangu zizire yandabo mushiki wa Titi Brown yaguze indabo mwa bantu azishyira mu modoka naye ndareba ndavuga ati uyu mwana naramusuraga kuri gereza ngiye nta rurabo mushiriye aka yarushije mu modoka ararindi yabyibagiwe yari bararira ararira emosiyo zabacanze famiye yabo bari kurira ibyishimo by'abarenze uprofitira mu mari naye ndavuga ati keza natwenze ntago nawe ndagaruka iruhande rwanjye nyuma ndarufata naye ndagenda nk'umugeni ye naramuhobereye narimukumbuye vraiment narimukumbuye n'ukuri ndamuhora urabo ariko ni inshuti yawe ni inshuti yanjye ariko ndimba ati rwose ibintu bitatu muri wowe uvuga titi yaje akumbuye ibi bintu titi burakunda abantu titi akunda abantu oya ibyo yabicitseho oya mwaramuhabije mwa bagore reka babwire mwatwana twe mirwa mwandikira titi ku ma social media narabibonaga ejo bundi ku wa gatanu twasohotse ariko bakimuha telefone ngo I miss you my humble ngo I miss you my love I miss you welcome mwa bakobwa mwe musubiza mu cyaha
kati ti ntabwo ari mu rwego rwanyu ubu ngubo ya yarabamenye oya nababana bashangwa yigisha kubyina azafungurisha uri aho ngeza nyamata ajya kubigisha iyo ngiyo za nyamata ikigo kizwi na RDB hi abigisha aho ngabye babajya babazana ntabyo kuvuga ngo titengo ndagukunda dumfana mwabakobwa mwiburetse karagaciyemo erega abakobwa muri no minsi barakataje ke kandi batujuje imyaka ese ni iki kibazo gihari eme ngize ukuri ni iki kibazo gihari cy'abakobwa ndabizi bimeze bite tusubire kwa kidi karame nabonye hatangijwe ubundi buryo bushyashya yego kwabikirije nabonye hatangijwe ubundi buryo bushyashya bwo gufasha Titi Brown ariko wamuhamagara nkamubaza n'ukuntu ameze shamuhamagara uramujene muhamagare nageze ngo uramujene dushadari uramujene muhamagare ararere depute frestation pe urumva reka mubaze muhamagare pe nayo daramukumbuye uramukumbuye Yo, wa blada Titi. Yo, yo, my guy. Bimeze bite? Sawa. Ubuzima bumeze fresh, waramutse neza. Man, reka nongere mvuge ngo Imana ishimwe Imana ihabwe icyubahiro. Kuba waravuye hari ahantu ntago ari si habi sinaheza. Reka bari ko mbivuga kubera ko hari ni mu igororero rya Nyarugenge Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Cyane kabisa yakoze akora n'ibindi kabisa bizakora n'ibindi Titi umeze ute se nyuma yo kuvari urabizi nyine nkuko nari nabibabwiye mani natashye nyine nameze neza narahungabanye ariko mani urukundo abanyarwanda bari kunyereka nyine rero gutuma ngaruka muri mutu ewana nyine nyine byaranshimishije uburyo banyakiriye uburyo bandi kwakira mesaje nyihanganisha nyine bigenda mera neza mu buryo buri mento uburyo buri mento uburyo buri finance ibintu bihagaze gute uburyo buri finance ibintu ntako bihagaze mani mani urumva kandi atari uko ntari umukozi mani urumva ari bya byambayeho nyine narabuza urumva nyine nk'uko nabivuze nyine njyewe ntabwo njya acika intege kuko ndemezera imana nizera ko mfite n'abantu kandi mana abantu ntibicike intege ndabizi neza ko nyine n'ubundi abantu bazongera bakaniza amaboko ubwo sinzi ngo njyanakora fondasiyo ngo njyanasubira ku murongo ubundi nkabaha sho ukadukubita sho mbere wenda yuko ndibuze kujya ku byo ejo wapostinze kuri Instagram kuva wava hariya nibwo wapostinze ugira ikintu uvuga ugira abantu ushimira ndanagushimira ko mu bantu washimiye nanjye wanshyizemo ugashimira nabonye washimiye Decat washimiye Simbi TV Murungi Sabe washimiye Chita Irene muri ndahabi ni benshi Junior GT ni benshi wagiye ushimira gufata umwanya gushimira bari abantu si ibintu byakuvunye byavuye kure cyane kubera ko utari wamera neza by'ukuri njyewe ntabwo byamvu no kubashimira urumva ibintu mwankoreye birenze njyewe ibyo nyine njyewe biriya ntacyo bivuze urumva kandi buriya gushimira ni igikorwa cyiza kandi gushimira ntabwo byakavunye nyine umuntu uto kubikora benshi nyine wa munganyi ni uko buriya hari imitasiyo Instagram igira yo kutarenza abantu ariko ubundi ni benshi cyane abantu bamfashije abanyarwanda bose muri rusange tu nabonye rero hatangijwe uburyo bushyashya bwo kugushyigikira uburyo bwa GoFundMe kugira ngo bagufashe ni uburyo bwatangijwe na Decat bimeze bite bihagaze gute nibyo nibwo buryo bwatangijwe cyangwa n'uwundi muntu witiriye Decat Babala oya nibyo Decat niwe wabitangije abafashe nsubire mu buzima kuko mani nyine emi mu kinyarwanda cyiza bro narararaburije nyine tu ibyo ndi hasi urumva so uriya ni Decat wa nyawe nari amafaranga n'ayanjye nyine abantu bari gukusanya kuri GoFundMe nawe yanjye nyine tu
Titi hari nk'umuntu nk'ubu uyu munsi tazi kuyikoresha. Abantu bose nago baba kuri Instagram, abantu bose nago baba kuri izo mbuga nkoranyambaga wenda turi kuvuga reka benshi bari gukurikirana ikiganiro kiri kugirana kakanya bari kureba iki kiganiro cya YouTube. Niki wabasaba? Hari nk'umuntu utari wuze kubasha gukoresha GoFundMe yagufasha mu buhe bundi buryo? Umuntu rero utazi gukoresha GoFundMe sibyo ashobora gukoresha World Unity, ashobora gukoresha MoneyGram, urumva ashobora gukoresha Western Union, urumva wakoresha World Unity nyine nimero yanjye ni 0 7 5 3 6 9 6 9 9. Yego, ibaruye kuri nde? Kuri njyewe nyine ku mazina yanjye ya Ishimwe Sierra. Yego. Na mobile money ni uko witwa? Iyo niyo momo nyine, iyo niyo mobile money kuko nkeka ko World Unity n'ubundi yohereza kuri mobile money. Yego. Ubwo banke ho ntabwo bari kuyacishaho ko ari nk'umuntu ushobora kuba atuye mu Bushinwa ariko akoresha banke? Nta banke ngira. Uri nka exidira? Exidira ntabwo mbizi ariko nta banke ngira pe. Eh, ariko mana ejo numvaga exidira ariko utubwira ngo yagungo wamusigiye uburiri bwawe mwana. Njye wamutumbikiye urumva nyine aba yewe nyine bingira umutima nyine sinzi ukuntu meze numva igeze hariya umuntu utara bwa mbere mani ndacanga naso urumva ngiye kandi sinari nanamuzi bajyaga duhuza ariko ngiye gusa numvishe nshaka kumufasha kuko nzi kudushe nimera nyine idafite umwanya hariya muri mageragere nyine tu ndangije gusigira n'umwanya wanjye ubundi ntabwo biba byemewe tu. Ubwo si umusigira mu mazina yawe? Ariko ubungubu wabaye we. Ubungubu wabaye we. Titi reka nkubwire ngo courage sana. Urongera none no kugaruka mu kibuga ryari? Ndabona urumva nyine ndacyashonje nta kintu ndabona nta kintu mfite urumva nta kabaraga urumva nongera nyine kwisunganya nabonye aho kuba kuko ubu naho nta hantu ho kuba mfite manini urumva nongera nyine ngakora fondasiyo y'ubuzima bwanjye. Yego. Aribwo nzahita ntangira kubyina kuko urumva n'ubu ngubu tuvugana ntabwo ndabona telefone urumva kandi ubu sinabonye ibintu by'amavida aribyo bigezweho by'ibiciye urumva ngomba guha abantu banjye. Usanze byaragusize? Usanze byaragusize ngomba guhagurukira muri vitensi ya gatandatu urumva. Mu gihe niko bimeze ni ukuvuga ngo wowe reka nkuzobanure uje mu kibuga haraje Coach Gaye cyane n'umukiri. Uje mu kibuga haraje ngo Kigali Boss Babies. Aha. Ubu bari Nigeria bagiye. Ubu bari Nigeria. Ubu ngubu waje rero hari na bandera. Na bose bo bakire dufite. Ubu abakire bahari muri game muri nda. Coach Gaye na Kigali Boss. Na Kigali Boss Babies. Bari akura ariko ubundi hari akuru na guha amafaranga ejo nabonye ara commentinze. Ndimutse yange azayama nta kibazo. Ariko Coach Gaye ntago wari wamwe arahari n'umukino w'undi wa manager wa Bruce Melody kugahagaza ukubita amadolari 500. Coach Gaye ari mu bantu banditse muri ajenda ushaka guhura nabo cyane. Wanditse muri ajenda ushaka guhura na Coach Gaye ariko biremewe. Biremewe kabisa. Ejo nashatse no kumbwira ndambwira ko wahaye amafaranga ati oya Coach Gaye ubundi njyewe sije kuba ngo manager igihe kintu mukundira urumva ufite amafaranga kandi agashaka gusharinga n'abandi ayo mafaranga aboneka tu narabimukundiye njye ntabwo aribyo kwanga ngo kuba manager wamukundiye ko umuntu mwiza nyine n'umuntu muzima nyine ni umuntu muzima bro reka rero ngo reke uruhuke kandi kuraje sana njyewe ndakomeza nkuvugisha urabizi nzanashaka n'akanya nzenkurebe turi gupanga kuzaho gusura sawa nari bikabisa kuraje kandi baza kunsura se ko nta hantu ho kuba mfite amaye oya nzagutumira kuri Great Hotel hari bagira ikintu bita inkoko n'umuceri aho ngaho nzaza rwose aho sawa fresh sana merci beaucoup ke ngo umva none akantu kanyishe ngo ngenge ikintu nkundira Coach Gaye aramuzi se nawe rega urese si umubyinyi rega umubyinyi nk'umuhanzi agomba kumubimenya uba amaze kumutama amakuru ariko nibyo Coach Gaye kamimaza amakote nk'amadolari 500 vrema
Ntabwo ari amafaranga. Oya niyo yamuha kamiliyoni. Azamukubite nka kamiliyoni agura ibikoresho byo mu mezi abiri. Agura agatelefone cyane. Nukuri pe. Azamugura ka iPhone 15 aho ngaho turari. Atugure online amuhereze nukuri. Titerega n'umusore. Dako. Reka rero ngushimire ke reka ngushimire nshimire buri muntu wese wakurikiranye iki kiganiro nshimire keza tugiye tutavuze ku bya Theo ukwezi Emabre ngo yanditse amusabira imbere ura mutipe n'umuhanga urabyemera ariko nyine n'umuhanga yaza kubyemera iyo Theo iyo Theo waza kubyemera yari kuba yishinja icyaha ko yagikoze ubuse ko iretre yasohotse nyine nkubu iwe yanditse letter ku gitike ariko hariya zirambabaze za Emabre yamuhaye iyo aza kuzigenderaho mu rukiko akavuga ati umuntu namusabye n'imbabazi ako kanya bakifatwa oya buretse ese kimbabazi ziba ariko bagiye ku Theo umva kuno bimeze nkubu ngiye nagukoreye icyaha bakamfunga kandi nkagenda makana k'icyaha ntagikoze nyuma yaho hagasohoka letter ivuga ko nagusabye imbabazi deja immediately mba nakunaremeye ko cyacyana kigukoreye nyine ariko n'abantu babe ruhande rumwe gumwe n'undi ku ruhande rumwe bakakora ikibita umuryango bakaganiriza ati usaba imbabazi kira make nyine ibyo ndi kukubwira sinzi ni muri kubyumva iyo ejo Theo yemera ko yasabye imbabazi immediately yari kuba yemeye icyaha ko yagikoze ariko Emabre yanditse nyine icyo cyo kukubwira ati yanditse ziri aho aba icyo bita ibiganiro ibiganiro hagati yande na ariko ari ibintu wowe imihanda utayize hari cyo haba icyo bita ibiganiro nago umuntu ashobora gufata urwandiko ajye hari ku imashini acape iretri soka isinyire nawe amugiriye inama hari cyo bita ibiganiro bombi uri kubyumva Theo nanoza se wenda zasohoka niko bivugwa aza mukuta nka miliyoni ebyiri asohoka z'imihanda yirwe nawe apepuke nk'abandi bose yego ibyo byose nabyo birashoboka urumva yanditse ibarwa yasabye uzi yabarwa ikivuga wapi atanze imbabazi icyo nawe arisomye ariko yabarwa yatanze imbabazi wakoreye icyaha wakorewe umva kuntu ibaru wivuga we wijya mu bintu byinshi wumve ko Emabre ari umupeple Emabre n'umupeple. N'umurije. Emabre uramukinisha. Hariya ibintu ndi kukubwira. Iyo Theo yemera izi mbabazi. Deja immediately. Ende mpamvu. Yari guhita ahamutya. Reka nguhe urugero. Reka nihereho urugero nge nawe. Siko bimeze. Emi. Sibyo nkukoreye icyaha ndafunzwe kubera ko nakoreye icyaha. Si wowe nagikoreye. Uri kubyumva? Yego. Nge ndagiye nicaye hariya ku ishuri niwe wasigaye bita bahita ku ishuri. Uri kubyumva nje nibera ari ku ishuri nje ngarutse no ku rukiko siko bimeze masanze icyo bita letter M yanditse ati wa mare rika muha icyo bita iki imbabazi none se kuma imbabazi nje nemeye icyaha rero wowe urashaka ko icyaha nyemera ngavuga ati imbabazi ndatemeye rero nzizera umva kuntu yanditse ngo nzizera Emabre umujyi wa Kigali nimero ya telefone Kigali kuwa 10 z'ukwa 11 perezida w'inteko iburanisha urubanza RDP 00840 2023 TG Nyarugenge impamvu kubabarira ngira gwahiro rwero rwanjye hagataho Bwana Perezida w'Inteko iburanisha urubanza ruregwamo Manirakiza Theo Jene rufite nimero RP 00840 2023 TG Nyarugenge nyuma y'ikiganiro nagiranye na Manirakiza Theo Jene akoresheje telefone ya gereza ya Nyarugenge ndetse hamwe n'intumwa yantumyeho mu bihe bitandukanye mbandikiye mbamenyesha ko namaze kumubabarira ku giti cyanjye kankaba ntacyo nyimukurikiranyeho mu bushishozi bwanyu muzasuzume niba Manirakiza Theo Jene yakurikiranwa adafunzwe kugira ngo abashe kwita ku muryango we n'abana be muri rusange tubaye tubashimiye murakoze nzizera Emabre bimenyeshejwe ubushinjacyaha Manirakiza Theo Jene abunganizi ba Manirakiza Theo Jene reka tujye ku ruhande uyu mutipe niba ehe icyo nkubwira ngo hari ibiganiro hari umushuti wanjye wigeze gufungwa siko bimeze aha kane cyaha yarafunzwe
ariko uwamureze urukumva uwamureze uwamureze ariko arabantu hirya no hino bashuti zacu bazwi baramwigambye ati gwagwana muhimba amazi rwose mubabarire uwo mutipe nuko nashaka kumuvuga izina yarage arandika ibarwa njewe runaka da mbabariye emina tahe yababariye wowe emi rero hari cyo bita ibiganiro ejo rero teoje nari kuburana yaramwigaramye nones yaramubwiye ati njye nambabaze zawe njye nambabaze nagusabye deja iretre yamaze kwinjira hari yarangiye bigaragara yuko ari cope oye na cope amfasha none subwo urumva ari kuba yaramusabye imbabazi yarangiza akamwigarama nyine nataze yite ku muryango we nawe nacishe make ntabwo mbizi n'ibivugo na azata icyo nzo zataze yite ku muryango we sindi hano se azata eh niko bivugo ibyo biri kubira imihanda hose kuba yarabyigaritse gororo ngo mwimimbabazi arewe umuntu afashe ibarwa aranditse ngewe runaka runaka muhaye imbabazi aze yite ku muryango ariko mabura uramwibuka muri cano hida mwibuka byihorere mwihorere ngo cano yanjye urukumva ibyo mwihorere mabura mwihorere sicaka rukumugarukaho cyane gicyo shaka kukubwira ni iki habaye icyo bita ibiganiro turabira n'utuntu tuba turi guca hirya no hino biravugwa ko habaye ibiganiro muri bombi imiryango yombi urikumva ibyo ntabwo bitureba Marina agiye ko managingwa nande nta Alex Muyoboke ubu Marina ari mu maboko ya Muyoboke mu kwa mbere idirimbo irakubitwa hasi Ivan muzika wa musheri we byavugwa ko ari umusheri we nta buriya umusheri we umuntu tuvuga ko basezeranye mwese uriya asagira umugore wapfumizu iva muzika wahe wa from hes iyo nyine ari muri Canada bivugwa ko yagiye muri Canada muzika niwe watumye umuziki wa Marina usubiye oya yamusubiza inyuma biravugwa ko Marina yirirwaga kubitwa ishi buri munsi turi kwa zindariya imigere ntiyavuzaga ubuhuha urukumva hariya turi kuri kasto ya nuze yazinda hano Kicukiro ariko Marina akize byinshi uriya mutipe yarigendeye Marina turagukunda abanyarwanda turi abafana bawe sibyo icyo twizeye ujye mu maboko meza ya Muyoboke Muyoboke reka kumanajinge neza kandi ikintu tukwisabiye nk'abafana ibintu by'inkundo ubishyire hanze ntabwo dukeneye kukubona wirukaga n'ututuja gusa tw'i Kigali aya ashobora guhita yikundanira na Muyoboke oya Muyoboke ari mu kazi Muyoboke amikigo ashobora kuba amafaranga yinjiye bakundanye hari iribi ibyo ntabwo bitureba iby'inkundo ntabwo bitureba tuge turagushaka Marina mbaye ni umuhanga you so beauty kuki yirwa kujagashaga kira gute uri kubyumva inshingo ziguruka zikubita hirya no hino niko bivugwa dore reba Marina wawe uri kubyumva Marina wawe yasa namposteze ejo ndi adakobese ni na mwiza iyo video warayibonye Marina ni mwiza afite agataye keza ke vuga garage ubundi twitahire reka mbabwize ukuri iyo ngeze kuri iyo garage mwa banyarwanda mwe mba serieze burya rimwe na rimwe ndi serieze irubavu hari garage itwa Mekal yego iyo ugize kuri KCB icyapa kirahari n'umuntu wese wabaza ati ndashaka garage twa Mekara uhita uhagera bagwa fakture bafite ikinamba iyo ujyanye imodoka we yapfuye isohoka bayikogereza ku buntu banyarwanda nujya muri show za Rubavu jyayo jya uvuga ati iriya garage ni garage nziza ifite ibyangombwa isobanutse ifite abantu bakwakira ntimuzagira ikibazo abanyarwanda mwigane ni garage nziza ya modoka uzayijyaneyo okay yes reka ngushimire ngushimire ku kiganiro dukoze ubwo naho ubutaha Imana ikomeze kukwitaho.